izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mwami kazahuba ni heza, ariko kuhagera birakomeye. Mwami kazi uzatugeze, mubyeyi we mubyeyi uturutira abandi, Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima. Bikira Mariya tugutuye, imitima yacu igiye kwakira inyigisho kugira ngo dusabire ku mwana wawe ingabire zo kubasha gusobanukirwa n'ubwiza bw'ijuru n'ibitangaza Imana idukorera n'urukundo Imana idukunda. Mwamikazi wa Rozari dusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Mutagatifu. Amen. Bavandimwe nkunda, Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi ni uwa gatandatu w'imboneka w'ukwezi kwa Kanama, aho tugezwaho na kominote ya Emmanuel ikiganiro ku buyoboke bw'umubyeyi Bikira Mariya. Tugiye komeza tuzirikana ubutumwa bw'ikibeho umubyeyi Bikira Mariya yatubwiye ubwo yadusuraga. Uyu munsi tukaba tugiye kumva ibijyanye n'ubutumwa bwa karindwi Bikira Mariya yatangiye ikibeho. Ikiganiro cyacu kiragira kiti: tuvuge rozari ntagatifu tubikuye ku mutima. Muri kumwe n'umuvandimwe wanyu Safari Christophe, ubarizwa muri kominote ya Emmanuel mu Rwanda, provinsi y'Uburasirazuba, sekiteri ya Kigali ya mbere. Igice cya mbere cy'ikiganiro cyacu cyitwa ngo isengesho rya rozari cyangwa se ishapure ni iki. Turibaza, ese rozari ni iki, ishapure ni iki? Isengesho rya rozari cyangwa se ishapure ni isengesho ry'umwihariko wa Kiliziya Gatolika kubera icyubahiro iha umubyeyi Bikira Mariya, bishingiye ku kuba Imana yaramutoye ikamuha kugira uruhare mu mateka yo gucungurwa kwa muntu. Ni isengesho rigizwe n'amibukiro abumbiye mu ngingo enye z'ubuzima bwa Yezu Kristo. Ingingo ya mbere, ivuka rya Yezu Kristo n'ubuto bwe, aho tuzirikana amibukiro yo kwishima. Ingingo ya kabiri, ubutumwa bwa Yezu Kristo mu kwigisha inkuru nziza no mu gukiza abantu, ayo tuzirikana aribwo tuzirikana mu mibukiro y'urumuri. Ingingo ya gatatu, ni ibabara n'urupfu bya Yezu Kristo witanze ku musaraba ngo dukire, ariyo tuzirikana mu mibukiro y'ishavu. Hanyuma ingingo ya kane, ariyo ya nyuma, ni izuka rya Yezu Kristo n'ikuzwa rye, aribyo tuzirikana mu mibukiro y'ikuzo. Aya mibukiro ni inshamake y'ubuzima bwa Yezu Kristo n'ivanjiri kuva ku ivuka rye kugeza ku izuka rye. Uretse amibukiro, andi masengesho akoreshwa mu ishapure ni isengesho ryo guhamya ukwemera rya ndemera Imana Data, ariryo twita credo. Turisanga muri gatigisimu ya Kiliziya. Isengesho rindi dukoresha iyo tuvuga ishapure cyangwa rozari ni isengesho ya hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, twaryita igisingizo cy'Imana. Isengesho rya gatatu ni isengesho rya Dawe uri mu ijuru, ni isengesho Yezu Kristo ubwe yatwigishije. Tubisanga muri Matayo, Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 9 kugera kwa 13, n'ivanjiri ya Luka umutwe wa 11 umurongo wa 2 kugera ku wa 4. Isengesho rero dusubiramo kenshi iyo tuzirikana ishapure cyangwa se rozari ntagatifu ni isengesho rya Ndakuramutsa Mariya, naryo rishingiye ku ivanjiri, rikaba ririmo ibice bitatu by'ingenzi. Igice cyaryo cya mbere
kigizwe n'amagambo marayika yabwiye Bikira Mariya ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe. Tubisanga mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa mbere umurongo wa 28. Muri iryo sengesho turavuga tuti ndakuramutsa Mariya wuje inema uhorana n'Imana. Igice cya kabiri kigizwe n'amagambo mutagatifu Elizabeti yamubwiye yuzuye Roho Mutagatifu ubwo yamusuraga agira ati wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa. Tubisanga muri Luka umutwe wa mbere umurongo wa 42. Turagira tuti muri iryo sengesho wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Igice cya gatatu cy'iri sengesho aricyo cya nyuma kigizwe n'amagambo Kiliziya yongeyeho amusaba ko yadusabira twebwe abanyabyaha. Turagira tuti Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Bavandimwe, iyi ndakuramutsa Mariya iyo uyizirikanye usanga twigamo byinshi. Muri igice cya mbere aho marayika aza kuramutsa umubyeyi Bikira Mariya akamubwira ati ndakuramutsa mutoni w'Imana, Nyagasani ari kumwe nawe, biratwereka ubutoni bw'umubyeyi Bikira Mariya ku Mana, ubutorwe bwe, cyangwa se icyo twakwita kuba yaragenewe kuzaba nyina w'Imana, la prédestination. Ikindi twigiramo nanone ni ukwicisha bugufi k'umubyeyi Bikira Mariya no kumvira, aho yasubije marayika ati ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirweho. Tukabona kandi urukundo umubyeyi Bikira Mariya yari afite, kuko aho marayika yamubwiye ati nta kinanira Imana, ubwo umubyeyi Bikira Mariya yamubajije ati ese bizagenda bite ko nta mugabo mfite? Ariko marayika aramubwira ati dore na Elizabeti mubyara wawe ubu yarasamye kandi yarakuze cyane. Bikira Mariya yarita mu gutwi, yari inkuru nziza. Nk'uko tubyumva rero marayika yaramubwiye ati ubu ngubu Roho Mutagatifu agiye kuzakubundikira maze usame inda ya Nyir'ijuru. Niko byagenze koko, kuko tubona mu Ivanjiri aho nanone Bikira Mariya yahise yihuta ngo ajya mu misozi miremire ajya gusuza mubyara we Elizabeti. Ni ukuvuga ngo yagiyeyo yarasamye. Ababyeyi barabizi ukuntu inda iri hagati y'ukwezi kumwe n'amezi 3 igorana, kandi ntaho batubwira ko byibuze hari ikintu yifashishije muri urwo rugendo. Yagize umuhate rero agerayo, agezeyo uko agakubitanya amaso na Elizabeti, nuko ngo abana batwite bisimbizanya ibyishimo. Ni ukuvuga ngo nabo baramenyanye. Yezu yamenye Yohani Batista, Yohani Batista amenya Yezu, nuko bose buzura Roho Mutagatifu. Nuko Elizabeti arahanura, aravuga ati mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Nta muntu wari waramubwiye ko Bikira Mariya yasuwe na Nyir'ijuru, yasamye umwana w'Imana. Ariko Roho Mutagatifu yahise amumanukiramo amwereka ko uwo muntu uje aho ngaho atari umuntu usanzwe, ari nyina w'Imana. Bikira Mariya rero yongera noneho gucengera muri urwo rukundo rw'Imana, ararangurura aravuga ati roho yanjye irasingiza Nyagasani, n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yitegereje umuja utavugwaga, dore kuva amasekuruza yose azanyita umuhire. Haleluya. Bavandimwe, gusura umuvandimwe uzinduwe n'urukundo, Roho Mutagatifu arabasendera, ibyishimo bikabasendera,
ingabire zikaza, ubuhanuzi bugasohora, n'indirimbo zigasohora. Mu gice cya gatatu nanone kiri sengesho, aho kiliziya yongeyeho isengesho cyangwa se intention dusaba umubyeyi Bikira Mariya kutuba hafi, guhora dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ngiryo ibanga ryo kuvuga ishapure buri munsi, umenye ko urimo urunda ubukungu bwawe mu kigega cy'ubwiteganyirize, kugeza ubwo kuri ya saha ya nyuma utazatereranwa. Bavuga ko iyo umuntu arimo apfa asamba, niyo mahirwe ya nyuma Rusufero n'abambari be baba bafite kugira ngo batware iyo roho mu muriro, bakaza bakakwibutsa ibyo wakoze byose bibi, bakakurega, bakagutera ubwoba kugira ngo wibagirwe ko hariho impuhwe z'Imana. Ariko iri sengesho uko ngenda ndivuga buri munsi, kenshi muri shapure mvuga, muri rozari mvuga, abavandimwe, nta gihombo kirimo, ahubwo mba nzabisanga imbere kuri ya saha, aho ari jyewe n'impuhwe z'Imana gusa n'uwo mwanzi ushaka kunyivugana. Izo mpuhwe z'Imana rero zikigaragariza muri Bikira Mariya. Mba narabwiye inshuro nyinshi ngo urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Isengesho rya rozari rero ni ukuzirikana ubuzima bwa Yezu Kristo hamwe na Bikira Mariya, tumusaba ngo adusabire. Rwose bavandimwe, tugerageze kutarigira iry'akamenyero. Dukwiye kuzirikana rozari rero mu buryo butatu bukurikira. Iyo nzirikana ishapure cyangwa rozari, nshobora kuzirikana kuzirikana buri yibukiro. Igihe mvuga ishapure cyangwa rozari yose uko igizwe n'amashapure 4, nzirikana buri yibukiro, ngatinda ku buzima bwa Yezu Kristo, bikamfasha gucengera no kwakira urugero rwe mu byamushimishije, mu butumwa bwe, mu byamubabaje, ndetse no mu byamuhesheje ikuzo. Ubundi buryo bwa kabiri, nshobora kuzirikana buri jambo rigize ndakuramutsa Mariya. Bimfasha kwakira umubyeyi Bikira Mariya mu buzima bwe ku isi, ukwicisha bugufi kwe, ndetse na yego ye ku muhamagaro n'ubutumwa bwo kutubyarira umucunguzi Imana Data yamuhaye. Kurera Nyagasani Yezu no kumuherekeza mu butumwa bwe kugeza ku ndunduro y'ubuzima bwa hano ku isi, bityo akanaba n'umubyeyi wa Kiliziya. Uburyo bwa gatatu ni ukuvuga ngo mbasenga, ariko mu by'ukuri mfite ibindi nsabira, mfite abo nsabira isi. Igihe nzirikana rozari ntagatifu rero, kuri buri yibukiro, nyuma ya ndakuramutsa Mariya 10, mba nkwiye kugira icyo nsabira. Ngatura isi ikomeje gusa nabi, nkasabira abababaye, nkasabira Kiliziya, nkasabira ibibazo byanjye n'iby'abandi, ndetse n'ibindi Roho Mutagatifu anyongoreye. Cyitonderwa bavandimwe, ishapure nk'uko Bikira Mariya bidusaba henshi aho yagiye adusura, tugomba kuyivuga tutarangaye. Ntitugomba kugira rero ishapure impigi cyangwa se kagondo, ahubwo dusabwa kumva ko ari igikoresho gitagatifu kidufasha kuzirikana umubyeyi Bikira Mariya, we udufasha kugera ku buyoboke nyabwo bw'umwana we Yezu Kristo. Dusabwa kandi kutagira akamenyero nk'amasengesho twafashe mu mutwe tuvuga ndetse kenshi turangaye. Mu gice cya kabiri cy'ikiganiro tugiye kureba inkomoko y'isengesho rya rozari cyangwa se ishapure. Iryo zina rozari rikomoka ku ijambo ry'ikilatini rosarium, bivuga rose mu Gifaransa. Mu Kinyarwanda bigasobanura indabo z'amaroza, bishushanya ko Bikira Mariya atatse ayo maroza. Ucenge cyangwa se usesenguye, iroza burya navuga ko rirangwa n'ibintu bibiri.
rirangwa n'ubwiza ariko rikanarangwa n'amahwa. Bikira Mariya aratwibutsa ko ubwo bwiza bw'ijuru akenshi butagenda bwonyine, bujyana n'ayo mahwa ndetse n'umusaraba. Ijambo rozari rero risobanura ikamba rigizwe n'indabyo za roza bajyaga batura Bikira Mariya mu kwezi kwa Gicurasi, nyuma zikaba zarahindutse zandakuramutsa Mariya zo kwisunga uwo mubyeyi Bikira Mariya ngo adusabire. Nyuma rero iryo zina ryaje guhabwa ubwo buryo bwo gusenga bifashishije zandakuramutsa Mariya 150 zimeze nka za ndabyo neza za roza zahabwaga Bikira Mariya. Byahuzwaga kandi na Zaburi 150 zaririmbwaga n'abamonaki cyangwa se abandi bihaye Imana, zivugwa mu masengesho ya liturjiya ateganywa na Kiliziya buri munsi. Mu gice cya gatatu cy'ikiganiro tugiye kureba amateka y'isengesho rya rozari cyangwa ishapure n'icyo abayobozi ba Kiliziya bayivuzeho. Amateka y'isengesho rya rozari ahera ku kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya byaranze Kiliziya kuva mu ntangiriro zayo. Kuva mu binyejana bya mbere bya Kiliziya, abakirisitu bagiye biyambaza umubyeyi Bikira Mariya bitewe n'icyubahiro Imana yamuhaye ikamutorera kutubyarira umukiza. Abakurambere ba Kiliziya, les pères de l'Église, bagize icyo bamuvugaho. Batanga urugero nka Mutagatifu Yositini tubona kuva mu myaka 100 kugera mu myaka 165, mu mwaka w'ijana kugera mu mwaka w'165, na Mutagatifu Irene wa Lyon tubona kuva mu mwaka w'130 n'umwaka wa 202. Bamwitaga Eva mushya, bakamubona nk'uwemeye kwegukira ugushaka kw'Imana binyuranije na Eva wa mbere wasuzuguye Imana, nk'uko na Yezu agereranywa na Adamu. Tubisanga mu Banyaroma umutwe wa 5 umurongo wa 12 kugera ku wa 21. Mu kinyejana cya gatatu, abakristu bari baratangiye kwifashisha amagambo ya marayika abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana. Ndakuramutsa Mariya wuje inema uhorana n'Imana. Tubisanga mu gitabo mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 1 umurongo wa 28. Mu mwaka wa 431 muri konsili cyangwa se inama nkuru ya Kiliziya ya Efezi, niho Kiliziya yemeje ku buryo budasubirwaho ihame ry'uko Bikira Mariya ari nyina w'Imana koko, Theotokos. Umunsi mukuru wo guhimbaza iryo banga ry'ukwemera wizihizwa ku itariki ya 1 Mutarama, tukiri mu minsi 8 ya Noheli. Mu kinyejana cya 10 nibwo abihaye Imana babaga badashoboye kuvuga amasengesho ya Zaburi kubera uburwayi, ubusaza cyangwa imirimo myinshi, bahabwaga amahirwe cyangwa uburenganzira bwo kuzisimbuza dawe uri mu ijuru. Mu kinyejana cya 12 ukwambaza Bikira Mariya kwatangiye kwamamara ubwo batangira kujya bifashisha zandakuramutsa Mariya. Umuco wo gusenga hifashishijwe ishapure byatangiye mu bihaye Imana baba Cistercien, umuryango w'abihaye Imana baho badasohoka wemewe na Kiliziya Gatolika kwa 22 Ukuboza mu mwaka w'1119, bakemerwa na Papa Karisiti wa kabiri. Isengesho rya rozari ryamenyekanye cyane mu kinyejana cya 13 biturutse ku bihaye Imana b'Abadominikani. Uwo muryango w'abihaye Imana ba Mutagatifu Dominiko wagize uruhare rukomeye mu kwamaza no kwigisha isengesho rya rozari. Bamamaje iryo sengesho mu nyigisho zabo, bashinga n'amatsinda menshi y'abasenga bifashishije rozari. Papa Pio wa gatanu washyizeho umunsi wa rozari nawe yari umudominikani.
mu kinyejana cya 14 batamirizaga indabo z'amaroza amashusho ya Bikira Mariya nk'ayo abakobwa b'abangavu batamirizaga ku ngofero zabo ku minsi mikuru. Nyuma ayo maroza aza kwifashishwa mu kubaraza ndakuramutsa Mariya zavuzwe nk'ururabo rwa roza rutuwe Bikira Mariya. Kuva mu kinyejana cya 14 nyuma ya Yezu Kristu, rozari yahindutse isengesho ry'umuryango w'Imana wose. Muri icyo kinyejana cya 14 niho ryasakaye cyane rifata isura rifite ubu. Iryo sengesho ryagize uruhare cyane mu gufasha abantu mu bihe by'amage y'amakuba babaga barimo. Twavuga nk'amapfa akabije, ubukonje bukabije, icyorezo cyirabura cyo bitaga peste noire n'ibindi. Mu kinyejana cya 15 niho batangiye kujya bongeraho amagambo asoza ndakuramutsa Mariya ngo Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajya udusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Muri icyo kinyejana cya 15 niho isengesho rya ndakuramutsa Mariya ryatangiye gukoreshwa uko turizi, maze muri rozari hongerwamo amibukiro yo kuzirikana ku buzima bwa Yezu Kristu. Nicyo gihe isengesho rya rozari ryahawe isura rifite kugeza ubu muri Kiliziya. Umuhire Alain de Laroche wo muryango w'abadominikani witwa Ordre des Prêcheurs wakundaga cyane iryo sengesho niwe wongereye muri rozari amibukiro. Niwe wabaye intumwa ikomeye ya rozari, akaba yarayitaga zaburi za Kristu na Bikira Mariya mutagatifu. Niwe kandi wagabanyije muri rozari ibice bitatu bigizwe na za ndakuramutsa Mariya 50 n'amibukiro 15 tuzi: amibukiro yo kwishima, amibukiro y'ishavu, amibukiro y'ikuzo n'amibukiro y'ikuzo, yose ashingiye ku bihe bikomeye by'ubuzima bwa Yezu Kristu, ariko akavuga ko inkomoko yabyo ari mutagatifu Dominiko washinze umuryango yabagamo w'abadominikani wari waratabarutse mu mwaka w'1221. Mu kinyejana cya 16 nibwo hatangiye kwizihizwa umunsi mukuru wa rozari wizihizwa mu kwezi k'Ukwakira itariki ya 7. Umunsi mukuru wa Bikira Mariya umwamikazi wa rozari washyizweho na mutagatifu Papa Pio V mu mwaka w'1571. Mu mwaka wakurikiyeho w'1572 niho uwo Papa Pio V yemeje ku buryo budakuka amibukiro 15 agize ishapure. Bityo ishapure riba ibisengesho ry'umuryango wose w'Imana ku buryo budakuka. Niwe wemeje kandi ko icyumweru cya mbere cy'ukwezi kwa 10 hakwibukwa Bikira Mariya umwamikazi watsinze, mu rwego rwo gushimira Imana yabahaye gutsinda. Hari ku itariki ya 7 Ukwakira 1571. Wamusimbuye Papa Gregory wa 13 wabayeho hagati y'1552 n'1585 niwe watangaje urwandiko rwemeza ihimbazwa ry'umunsi mukuru wa rozari ntagatifu mu kwezi kwa 10 ugahimbazwa muri Kiliziya yose. Mu kinyejana cya 19 habayeho andi mateka akomeye kuri iryo sengesho. Mutagatifu Bernadette Subiru yabonekewe na Bikira Mariya mu mwaka w'1858 bavugana ishapure. Muri icyo kinyejana kandi Papa Leo wa 13 yageneye isengesho ry'ishapure amabaruwa ya gishumba agera kuri 12, les 12 encycliques de Léon de Pape Léon XIII, bikaba byaratumye bamwita Papa wa rozari, intumwa yihariye ya rozari. Mu kinyejana cya 20 mutagatifu Papa Yohane Pawulo wa II nawe wari ufitanye ubucuti bukomeye na Bikira Mariya yaguye iryo sengesho yongeramo amibukiro y'urumuri adufasha kuzirikana ku butumwa bwa Yezu Kristu hano ku isi. Mu gice cya 4 cy'ikiganiro
tugiye kureba akamaro ko gusenga twifashishije isengesho rya rozari cyangwa ishapure. Isengesho rya rozari ni isengesho ryoroshye kandi rishobokeye bose. Ni isengesho rikubiyemo ubukungu bwinshi mu gusabana n'Imana. Twabonye inkomoko yaryo n'amateka yaryo. Muri aka gace turazirikana akamaro. Twabonye inkomoko yaryo n'amateka yaryo. Muri aka gace rero turazirikana akamaro gakomeye iryo sengesho rifite mu buzima bw'abakristo. Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri mu ibaruwa yitwa Rozari ya Bikira Mariya atangiza umwaka wa rozari yagarutse ku biranga iryo sengesho, ku bwiza bwaryo, ndetse araryuzuza kugira ngo ryere ku mfuruka zose z'ubuzima bwa Yezu. Nubwo ari isengesho ryihariye ryo kwiyambaza Bikira Mariya, rozari ni isengesho ribumbye ubutumwa bw'ivanjiri ya Yezu Kristo. Ibaruwa ya Mutagatifu Pawulo wa kabiri, ibaruwa ya Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri nimero ya mbere. Muri iyo baruwa ye Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri yemeza ibyiza bikurikira biranga rozari. Isengesho rya rozari ni inzira yo kurangamira Kristo. Ni isengesho ni uburyo bufasha abakristu kurangamira iyobera rya Kristo no kurangamira Imana. Tubisanga muri iyo baruwa ye mu nimero ya 5. Ndetse iyo sengesho rikaba n'inzira yo kwamamaza ubutumwa bwa Yezu Kristo twisunze Bikira Mariya. Isengesho rya rozari ni isengesho ry'urugo risabira ingo z'abakristo, kandi rikaba isengesho ry'amahoro, risaba kandi rikagaba amahoro. Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri agaruka ku rugo n'uburyo rufashwa n'iryo sengesho. Urugo, aravuga ati, urugo niryo shingiro ry'umuryango w'abantu. Mu buryo bwagutse bw'iyogezabutumwa ryerekeye umuryango, kugaruka kuri rozari mu ngo z'abakristu ni inkunga ihamye yafasha gukumira ingaruka zitoroshye z'ibihe turimo. Ikindi yibutsa ni uko nta wavuga rozari ngo abure kwiyumvamo umugambi wo guharanira amahoro. Tubisanga muri iyo baruwa ye mu nimero ya 6. Bavandimwe, ahangaha nabaha ubuhamya bwa rozari muryango wacu. Hari igihe nyine usanga bitameze neza, ndavuga mu mufuka. Biza guhurirana rero nuko twagomba gutanga minerivare kandi ari amafaranga menshi. Twigira inama yo kujya kuri Communauté ya Emmanuel, aho twita kuri Grotte kwa Bikira Mariya. Tujyana n'abana ariko tubabwira iki tujyanye ko tugiye gusaba umubyeyi Bikira Mariya minerivare. Nuko nabo bashyira akabo, babwira umubyeyi ko batagomba guhagarara mu ishuri. Bavandimwe, twavuze ishapure, turangije turataha. Umunsi wakurikiyeho minerivare yari yabonetse. Ubundi buhamya twabaha ni ku bijyanye n'isengesho rya Ndakuramutsa Mariya, cyangwa se iyo abakominateri twiga ngo Réjouis-toi Marie. Umuvandimwe aravugira atya akavuga ati, muvandi reka tumuvugire Réjouis-toi, muvandi reka tumuvugire Ndakuramutsa Mariya. Uwo ni umuco mwiza bavandimwe. Igihe cyose ubona ko hari igikwiye gusabirwa cyangwa se icyo ubona ukwiye gutura Bikira Mariya, ugahita uvuga Ndakuramutsa Mariya yuzuye, uvuze utarangaye. Iwacu rero mu rugo ni umuco ko icyo tubonye keneye gusabirwa duhita tuyivugira aho ngaho, aho tugeze hose. Isengesho rya rozari rero
ridufasha kurangamira uruhanga rubengerana rwa Kristo, bigatuma dushashagirana ikuzo rya Nyagasani, bigatuma tugira imisusire ye mu ikuzo ryisumbuyeho ku bwa Nyagasani ari we Roho. Tubisanga mu ibaruwa ya kabiri Pawulo n'umwandikiye Abanyakorinto umutwe wa 3:18. Rozari ituma twibuka Kristo turi kumwe na Bikira Mariya. Ituma kandi tumenya Kristo tunyuze ku mubyeyi Bikira Mariya. Igatuma tumwishushanya na Yezu twisunze uwo mubyeyi. Ituma kandi twambaza Kristo twisunze Bikira Mariya. Ikanatuma twamamaza Kristo twisunze Bikira Mariya. Turabisanga muri iyo baruwa ya Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri kuva ku nimero 13 kugera ku 17. Isengesho rya Rozari ni incamake y'Ivanjiri kugira ngo umuntu ahamye byuzuye ko Rozari ari incamake iyo Vanjiri. Birakwiye ko umaze kuzirikana ukwigira muntu kwa Kristo n'igihe yari ataratangira ubutumwa bwe ku mugaragaro, ubwo ni mu gihe tuzirikana imibukiro yo kwishima, mbere yo kuzirikana ububabare n'urupfu bye, imibukiro y'ishavu, hanyuma ukagera ku mutsindo w'izuka rye, imibukiro y'ikuzo. Umuntu akwiye no kubanza no kuzirikana ku bihe bimwe na bimwe by'ingenzi by'ubutumwa bwa Yezu Kristo ku mugaragaro. Ayo ni imibukiro ye y'urumuri. Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri akomeza atubwira ati isengesho rya Rozari ni inzira idufasha kumva ko Kristo ari we bugingo bwacu. Rozari ni inzira yo gusobanukirwa n'amabanga ya Kristo. Uko tugenda dusubiramo ni uburyo bw'ingirakamaro, ni uburyo bukwiye kunozwa, aho tuvuga iyibukiro, tugatega amatwi ijambo ry'Imana, tukagira akanya ko gutuza, tukanasingiza Imana. Tubisanga mu ibaruwa ya Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri, iyi nimero ya 26 kugera ku 34. Isengesho rya Rozari rero ni umurunga woroshye utwunga n'Imana. Kiliziya ntiyahwemye kugaragaza ububasha bwihariye bw'iryo sengesho, ndetse no mu ngorane zikomeye z'ubuzima, kugira ngo Imana iturinde ibyago. Uyu mutagatifu nakomeje kuvuga, Papa Yohani Pawulo wa kabiri, benshi dushobora kuba twaranabonye cyangwa se twaramwumvisheho ko ari uwo vuba aha, yigeze kugira ingorane, araswa mu nda n'ikihebe. Ubwo cyahise gikurikiraho ni ukumushyira mu modoka itwara abarwayi, ambulance. Ariko ikintu yahise abwira padiri, yamusabye ibintu bibiri. Yamusabye kumuha penetensiya, ariko namusaba ko agenda amuvugira Rozari, amuvuga ishapure. Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri rero asoza ibaruwa ye agaragaza ko Rozari yifitemo ubukungu bugomba guharanirwa. Ni isengesho ryoroshye kandi rikungahaye muri byinshi, rikwiye kwitabirwa n'umuryango w'Abakristo. Ataka iyo Rozari agira ati: Rozari yatagatifujwe na Bikira Mariya, murunga woroshye utwunga n'Imana, njishi y'urukundo ituma twunga ubumwe n'abamarayika, munara w'ubushishozi uturinda sekibi, ubuhungiro butavogerwa bw'abarohamye. Tuzagukomeraho, uzatubere ikiramiro mu gihe tuzaba dusamba, uzatube hafi mu gihe cyo gupfa. Mwamikazi wa Rozari, mubyeyi wacu dukunda cyane, wowe buhungiro bw'abanyabyaha, wowe muhoza abafite intimba, singirizwa ahantu hose ku isi no mu ijuru, ubu n'iteka ryose. Amina. Iki gisingizo cya Bikira Mariya na Rozari tugisanga muri wa Papa Yohani Pawulo wa kabiri, nimero ya 43. Muri make rero, isengesho rya Rozari cyangwa ishapure
ni isengesho rinyura umutima wa Bikira Mariya. Bikira Mariya rero yagiye abigarukaho kenshi igihe cyose yagiye asura abantu, cyane cyane Kibeho. Yagiye atuma kumenyesha isi ubutumwa budusaba kwicuza no kugarukira Imana, maze tugakomera mu kwemera kwacu no gusenga twifashishije ishapure. Dushaka kubisanga mu mabonekerwa y'Irurude, Ifatima ndetse n'Ikibeho. Rozari ntagatifu kandi ni intwari ikomeye idufasha kurwana n'amashitani, bitewe n'uko shitani itinya cyane umubyeyi Bikira Mariya. Yifashishijwe cyane mu gusabira abantu, cyane cyane bari bafite uburwayi bwa roho mbi, barabohoka. Icyo cya gatanu cy'ikiganiro, tugiye kuganira ku cyo Bikira Mariya adushishikariza kuri rozari Ikibeho. Umubyeyi Bikira Mariya aza kudusura Ikibeho yafashe igihe gihagije, igihe kirekire cyo gutinyura abo yishakiye kunyuzaho ubutumwa bugenewe isi. Akenshi iyo babaga bamutegereje, bavugaga amasengesho agaruka kenshi ku ishapure. Bikira Mariya yagiye agaragariza benshi ko akunda abamwiyamaza bavuga rozari. Yagiye aha amashapure menshi umugisha, atibagiwe ko hari abayafata nk'impigi cyangwa ibikinisho. Njye Bikira Mariya yaduhaye rozari ntagatifu, yaje kudusaba kuvugurura uburyo tuyivugamo tutirukanka. Shaka ko tuyivuga tutirukanka, tutaryagagura amagambo, mbese nk'aho wagira ngo turashaka kugwiza umubare wazanda kuramutsa Mariya. Kugira ngo dusenge neza rozari ntagatifu rero, turasabwa gusubiramo tuzirikana amagambo meza agize ndakuramutsa Mariya, atari gusikiranya amagambo. Tukayivuga tutarangaye kandi nta buryarya. Tukigira kuri Bikira Mariya kurangamira Yesu. Bavandimwe, nk'umwanzuro w'ikiganiro cyacu, nk'uko hari uwavuze ati, uwampa ingabo zivuga rozari nafata isi. Rozari ni isengesho rikomeye ridutagatifuza ndetse rikanatagatifuza abandi dusabira. Twitoze kuvuga ishapure, twitoze kuvuga rozari buri munsi. Tuyitoze abato kandi tuyivuge nk'uko umubyeyi Bikira Mariya abidushishikariza. Imana ibahe umugisha, kandi umubyeyi Bikira Mariya umwamikazi wa rozari abahishe mu gishura cye. Murakoze. Ikazahuba ni heza, ariko kuhagera birakomeye. Mwamikazi uzatugeze, mubyeyi we mubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya, ujye uduhoza ku